Nation Radio nijwi ryacu twese ikaze kuri radio ya Diaspora One Nation Radio. Rakoze turabashimiye. Nitwa Lieutenant Kano Innocent Munyengango, aba umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda. Uyu munsi rero ni umunsi igihugu cyacu kizihizaho umunsi w'intwari, ni umunsi abanyarwanda bavuga ko ukomeye. Bimwe rero mu bigarukaho kuri uyu munsi ni ukurinda no gukomeza indangagaciro z'ubutwari z'umuco nyarwanda. Kuri mwebwe uyu munsi wabuvuze iki? Murakoze cyane. Reka mbanze nshimire One Nation Radio, radio ya Diaspora yifuje ko dukorana ikiganiro ku kibazo rero warubajije. Uyu munsi ni umunsi ukomeye cyane. Iyo abantu bavuze intwari ni ndangagaciro n'umuco u Rwanda rwubakiwe, kuko u Rwanda mu bihe byinshi bikomeye rwatabawe n'intwari, haba kera mu gihe cy'imbere y'ubukoloni na nyuma aho u Rwanda rwasubijwe izina ryabo ruhando rw'amahanga. Kuri uyu munsi rero nge ndabona ko ari umunsi ukomeye cyane. Hari mu byo umukuru w'igihugu cyacu Perezida Paul Kagame akunze kugarukaho, harimo kurinda no gusigasira ibyagezweho kugira ngo rimwe na rimwe wenda bitangizwa n'abagezi ba nabi. Hanyuma kuri ubu ngubu kandi ikiraje inshinga u Rwanda ni ugukomeza kwiteza imbere. Ese nk'ikintu mwavuga kuri uyu munsi, tuvuge ubutumwa mushobora guha nk'abantu muri rusange kugira ngo abantu bakomeze gusigasira ibyagezweho, ni ikihe mwagarukaho? Uyu munsi w'intwari twizihiza ku nshuro ya 24. Icyambere je nifuza no kubwira urubyiruko, kuko insanganyamatsiko y'uyu munsi nibo ibwira. Abakoze gahunda yo kubohora u Rwanda mu bibazo rwari rurimo, kuri uyu munsi bafite ubutumwa baha urubyiruko. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo Paul Kagame ejo bundi mu mpera z'umwaka ushize ari muri Youth Connect yabwiye urubyiruko ko ari rwo rukwiye kutwibutsa ko nubwo ibyo twagezeho ari byiza byatugoye, ariko bakwiye kutwibutsa ko hari ibindi bitaragerwa. Ubu rero icyo nge nsaba urubyiruko nuko nabo bashyiraho imbaraga bakashakisha uburyo igihugu cyacu kigana aheza kurushaho turi none, kandi banasigasira ibyo twagezeho. Diaspora Time, nijwi rya Diaspora y'u Rwanda. Here come One Nation Radio, voice of the Rwandan community abroad. Here come One Nation Radio, you know, voice of Rwandan community abroad. One Nation Radio, the voice of Rwandan community abroad. Umuntu avuze ngo urugamba rw'amasasu rwararangiye, ntago yaba yibeshya aho ngaho. Urugamba tugezemo kuri ubu ngubu ni urwo kugeza u Rwanda ku iterambere rirambye. Niki noneho wenda wabwira nk'abakurikiye One Nation Radio kuri uyu munsi by'umwihariko ufite icyo uvuze ku gihugu cyacu? Aho u Rwanda rugeze ngira ngo ntabwo twakwigaya, ariko nanone ntabwo twakwishima, ngo byose twarabibonye. Ni nayo abayobozi bacu bakomeza buri gihe kutwibutsa ko tubwira urubyiruko ko wowe nundi aho bari abumva One Nation Radio bari mu mahanga bafite urubyiruko, bafite amaboko, ari ugukomeza twese hamwe kuganisha u Rwanda imbere aheza, aho twe twifuza, atari undi muntu utwereka inzira. Iyo twe twihitiyemo dukoresha amaboko yacu nk'urubyiruko, nk'abandi bose bahari nk'amaboko y'u Rwanda, kugira ngo duteze igihugu cyacu imbere. Ibyo rero birimo n'indangagaciro z'ubutwari, kuko ari ugukunda umurimo unoze, harimo gukunda igihugu, harimo kugira ubutwari, harimo indangagaciro nyinshi kandi nziza zubaka u Rwanda.
noneho nk'umwe wenda mu bahawe umudari w'ishimwe ku ruhare mwagize mu kubohora igihugu, uyu munsi uvuze iki kuri mwebwe no ku buzima bwanyu muri rusange, dore ko hari abagize uruhare muri uru rugamba rwo kubohora igihugu ariko batakiriho ngo we nibura wenda barebe cyangwa se bishimire umusaruro wo kuba baragize uruhare rwo gutangiza urugamba rwo kubohora igihugu? Uno munsi bamwe muri twe banagize n'uruhare mu guhagarika jenoside cyangwa se kubohora iki gihugu cyacu. Ubwa mbere turibuka kandi tukanashima bagenzi bacu bahasize ubuzima bwabo, ariko tukishimira ko nibura hari aho u Rwanda rugeze kuri uyu munota. Iyo rero tubireba dutyo tuba twifuza ko nta wakongera kudusubiza aho twari turi. Ayo maraso yamenetse y'abana b'Abanyarwanda adutera izindi mbaraga kugira ngo dukomeze kurinda kino gihugu, hatagira undi utekereza kugisubiza aho cyari kiri, kandi ibyo ngira ngo turabishoboye. Ariko buri gihe nk'uko gahunda ihari n'ubu dukomeza dushakisha amaraso mashya kugira ngo twubake igisirikare cy'umwuga, dukomeze kuba twafasha kurinda umutekano w'iki gihugu, kuko ibikorwa byose by'iterambere bishingiye ku mutekano w'igihugu. Iyo rero igihugu gitekanye, abandi bashobora gukora ibibareba, igihugu kigatera imbere, natwe tugashyira no gushyiraho akacu kugifasha. Ubu rero twe turabibuka ariko tukanishimira naho tugeze, ariko kandi tukumva ko hari byinshi bidutegereje imbere, ari nako twe dukomeza kwizeza Abanyarwanda ko umutekano w'igihugu tuwurinze kandi tuwurinze neza. Twabutsa abaduteze amatwi ko iyi ari One Nation Radio. Hanyuma tugaruke, hari Abanyarwanda bari hirya no hino ku isi baduteze amatwi ariko banahagurukiye n'ibikorwa byo kwizihiza umunsi w'intwari. Barishimye, barimo kuririmba intwari, barimo no gukeza intwari zitandukanye mu ngeri zose. Ese Abanyarwanda bari muri diaspora n'ubuye butumwa mwabagenera? Ubutumwa bw'abari muri diaspora ntibutandukana cyane nubwo abari mu gihugu, kuko biri muri bimwe iki gihugu cyagezeho, guha agaciro kera katari gahari kuri mu mahanga. Uri mu mahanga rero ni kimwe n'uri mu Rwanda, akumva ko ari mu mudendezo akorera igihugu ahari nkatwe nkuko dukikorera hano turi muri kino gihugu cyacu. By'umwihariko ariko abari mu mahanga cyane cyane message nabaha niyo baha abana babo. Abakuriye mu mahanga barabizi uwo muco wakomeje kuba mu bana b'Abanyarwanda, umuco wa Kinyarwanda. Abantu bose batozwa kubyina, batozwa kwigishwa igihugu cyabo kugira ngo bagikunde. Ni nabyo rero byatumye abantu bahaguruka bakarwanya icyo gihe ibibi byari bihari muri za guverinoma. Niyo mpamvu rero na abo bari muri diaspora tubakangurira kwigisha abana babo amahame y'ubutwari, amahame yo gukunda igihugu, amahame yo gushaka kuza kwiga bagahaha, ariko bakajya baza no kureba uko igihugu cyabo kimeze, aho bari bateze imbere igihugu. Dufatanye twese nk'Abanyarwanda kugira ngo igihugu cyacu gitere imbere. Message niyo ku bari mu mahanga, nuko ni kimwe niya bari hano mu Rwanda, amaboko yacu twese tuyashyira hamwe twubaka igihugu cyacu. Here come One Nation Radio, voice of the Rwandan community abroad. Here come One Nation Radio, you know, voice of Rwandan community abroad. One Nation Radio, the voice of Rwandan community abroad. Diaspora Time. Ijwi rya diaspora y'u Rwanda. Hari ibyo bigeze gukomeza avuga uti kubohora igihugu hari indangagaciro z'ubutwari zakoreshejwe, wenda batubwira muri makeya uruhare izo ndangagaciro ahanini zishingiye ku muco nyarwanda zagize mu kubohora igihugu. Izo ndangagaciro zirigaragaza, abantu benshi bacikishije amashuri, abantu bari bafite ibintu byinshi barabita, ariko indangagaciro
kwari ugukunda igihugu no kukitangira, kugera aho witangira igihugu uzi neza ko ushobora no gusiga ubuzima bwawe mu byo ugiyemo, nta cyiza nk'icyo. ubu rero uhari wese indangagaciro nkuru no gukunda igihugu cyawe, kukitangira no guharanira ko hakorwa akazi neza, igihugu cyacu kigatera imbere. Mwagarutse ku butumwa mwageneye urubyiruko rwaba ururi mu Rwanda ndetse n'ururi hanze, ariko by'umwihariko ni ubutumwa ki mwagenera ababyeyi babo muzi ko aribo babaha uburere umunsi ku wundi beriranwa, ababyeyi bo murababwira iki, abari mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'igihugu? Ababyeyi kimwe n'igihugu bafite inshingano nini. Abana bacu uko bagenda bakura, abafite bakuze, no kubigisha umuco nyarwanda, umuco uduhuza nk'abanyarwanda, urimo kwanga ikibi, urimo gukunda umurimo unoze, urimo gukunda igihugu, urimo gukunda icyiza. Ibyo byose rero ahantu hambere babitorezwa abana ni mu rugo, mu mago yabo, haba hano mu gihugu, haba hanze muri diaspora. Bose twese twize tukumva indangagaciro kimwe, tukazumva ko zose ziganisha guteza imbere igihugu cyacu. Ndahamya ko imbere hacu nta kibuza hazaba heza, kandi ngira ngo nibyo uyu munsi twibutsa, nibyo n'indi minsi twibutsa buri gihe, tuvuga tuti indangagaciro z'umuco wacu tuzishingireho mu mirimo yacu ya buri munsi, aho turi hose, haba mu mago no mu kazi. Turabashimira rero, mwakoze kwitabira ubutumire bwa One Nation Radio. Nanjye ndabashimira cyane, by'umwihariko nka radio ya diaspora yifuje cyane, ngira ngo ku nshuro yayo ya mbere kuvugana na RDF, bikaba twe bidutera ishema kandi tubizeza ko natwe tubakunze, tubafite ku mutima. Murakoze. Murakoze cyane. iradiyo yacu n'ijwi ryacu twese. One Nation Radio ni radio yawe, ni radio yanjye, ni radio yacu. One Nation Radio n'ijwi ryacu twese.